Ntabwo uzi ko mfite umuryango kandi uwo muryango ntugomba kumenya ibi bintu bite byawe koko hajye unereta wigeze ubwira ibyo by'umuryango wawe wigeze ngiye ibyo ngibyo wigeze ubimbi hari gahunda ushaka kuba dupanganye nawe kandi ndi amafaranga menshi ari uwanjye ari umuhungu wanjye mu nda yanjye genda ushakira akana keza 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 gakeye cyane urumva karaza kakandura ibibazo mfite mu mutwe sibyo umva mfite ubukene ariko ibyo sinabikora ushaka ko ndubiha ibyo bintu mani ntabwo nabikora Urashaka? Nta gahungu wabona twagerekaho iyi nda umva nyine mubwiye hari aka gahunda ushaka ko dupanga hari gahunda ushaka ko dupanga hari gahunda ushaka ko dupanga nge nawe kandi ndi amafaranga menshi gusa iyo gahunda irabiciye mu mucyo koko kitaciye mu mucyo se wowe emera umbwire ngo urayikora nta bindi bintu ushaka kuvuga urayikora cyangwa nayikora harimo amafaranga menshi cyane wowe nta kitwaye ntabwo ari ubuyobozi bwa nabyo byo hari amagahunda umuntu akubwira ugasanga agwishyize mu bibazo ngewe ngiye kukubwira ntabwo igiye gushaka mu bibazo ahubwo izakugira umukire sangira umukire iyo amafaranga ariko se abana bishyigiye mwabaye mute yariga amafaranga ntabwo ari meza buriya nayo ni mabi ushaka kugira gutyo ukajya muri gahunda utazi ugasanga wowe menya ngo nzaguhereza amafaranga hari ikindi harimo amafaranga ahubwo wowe ugira telefone se telefone se mfite gatushi gatoya zanaguhereza nimero yanjye sibyo ngewe ushyiramo nimero yanjye sibyo nimugoroba uraza kugira nze nibwe kwanjye ibyo ngibyo sibyo nimugoroba uze kumpamagara sibyo ndakubwira ahantu turi buhurire dupange neza gahunda nta kibazo bipfa kuba birimo akantu ariko birimo amafaranga ariko usaba birimo amafaranga wowe ntugire ikibazo amafaranga arahari wowe uze kumuhamagara nkubwire ahantu bakwita gute se nitwa karabo nitwa karabo nanjye nitwa yani yani oke yani wowe gusa uze kumuhamagara dupange gahunda uri muri zikaritsiye se yego sawa nari gutaza kuninza reka noneho ngende nagera mu rugo bwije si byo se sawa bye sawa nari ni meza nyine wa mwana nari maze kumubona yabyemeye nyine namuhaye gahunda ya nimugoroba turahurira nyine hahandi tujya duhurira kuri ka kabari nka saa kumi n'ebyiri nyine arambwira arayamamagara tuhahurire nuko nawe uba uri tayari nyine uhita uza mupange gahunda y'amafaranga uzamuha yego oke sawa nta kibazo sawa ikigabo umugabo nyamugabo urugabo rw'urusaza buko
Nose ubwo nzongera kumubona ryari azongera kwemera kugaruka n'amasaha atatu twagutegereje ibintu byose birashoboka gahunda zari zivanze zari zabaye nyinshi kandi zari zihanganye
Nago wambane neza kabisa wanamukira. Ihangane ndaza kwikosora kabisa ku buryo ndaza kuguhamagara ukaba wagira n'umuhugu ndakubwira nimugoroba ku buryo uraza kuhagera. Nimugoroba uraza kumpamagara. Ndaguhamagara kabisa ni kayari. Turahura? Ni turahura. Sawa ndategereje. Ushaka no kohereza imodoka ikaza no kugutwara. Nta kibazo ndategereje murakoze. Ibi byo nakubwiraga aka kana nikagiye kuzansaza ase bose aka kana karinda kagusaza kagusaza kubera iki koko wundi yo ndamwayikuyemo gahereza amafaranga yo ndabayikuremo ibintu birangire bive mu nzira kabisa utekereza ko karakantu n'ukuntu gateye gashobora kwemera icyo gitekerezo ntago kabyemera mana yanjye bose nusikaye gashinzi ngo nikakarabo kaya gashinzi n'undi karitegeka se we gahereza amafaranga kagende kwa muganga indabayikuremo kwa muganga binanze umuntu yakoresha ubundi buryo kabisa haka ibintu bikava mu nzira iyo namungiriye niyo ibuka kagahungu kakandi kamwe twaya feri kakanga kuyikora ugeze he ukarangiza bose nuko uza kunyihanganira kabisa gusina kugahungu twamaze gukekana kaba kihije nohereje abasore banje ubungu bagiye kutari kukanzanira mpite nkarangiza nari bikabisa ariko ibintu ndakeka ugo rurimi ntago ndukunda mwana urumva ibi byo gukeka ndakeka oya ntago mbikunda wengurute affaire nayikoze cyangwa ndayikora cyangwa irarangira uyu munsi ewana boss we humura kabisa ndabizi neza ibyako nako gahungu nyine uyu munsi bigomba kurara birangiye ngenda kirangiriza umpaye amasangahe byango sa masaha 5 ari imbere simeje abo abasore banjye ngo bari mu nzira bagiye kugafata bakikangiza paf rimwe ndahita nkarangiza na mikino okay ibyo uvuze neza rwose ariko urabona ko ntameze neza mu mutwe ndabona nataye umutwe ntago meze neza ndagira ngo unkorere ikintu kimwe genda ushakira kana keza gake cyane urumva karaza kakandura ibibazo mfite mu mutwe sibyo ku buryo nimugoroba uraba wakangejejeho ase bose ibyawe n'abatoto kuko urone turasimbuka n'ibyambere ushaka guhitukubitira n'ibya kabiri zibaho genda bose ndakubwiye ngo genda ukore ibyo nkubwiye urumva okay bose ntari bikabisa ugukora nkuko bishaka nyine nkuko bitegetse nimugoroba karaba kakugezeho gusa nyine ubwirumva nyine birakenera nyine n'amafaranga nyine tu amafaranga di nayo wowe genda ukora ibyo nkutegetse yego ibintu byose biri tayari nanjye nkuko bitegetse kabisa nimugoroba karaba kakugezeho ahubwo nyine reka nihute ngende aho bashenzi nyine bamanze bakangizaho mpita nyine nakarangiza kanihute kabisa sawa genda sawa kabisa Vitesse. Ni byiza. Makuru yawe se. Ni meza. Uvuye ku ishuri se? Yego. Okay. Tu hano hafi ariko? Ya, ni hari haruguru gatoya. Ndabona umeze fresh ariko. Nabirenze. None se mwana wakurangira ikiraka se wagikora mani? Ikiraka? Eh, ikiraka mani. Yes, we. Umva imboga zibona abana. Gira vaho ubwo mbwira icyo kiraka ni iki? Nyine mani. Yego nyine gushimisha umugabo nyine ukamuha keya nyine ukamuha urukundo. Urabyumva se gute mani icyo kiraka nyine tu ugushimisha umugabo reka icyo kiraka se nagikora ushaka abandi ugiye njye njya gushimisha umugabo punguza kidogo peti mani izo amafaranga yaguhaho sinzi impamvu yo mani yagukubita urufito handi rwandi nyine byahita rugukura mu bukene wanyu bose mani urabyumva ute se umva ufite ubukene ariko ibyo sinabikora ushaka undi ubiho ibyo bintu mani ntago nabikora mani nyine tu ni business card ya nyine ngiye kuyiguha hariho na nimero zanjye nyine ewan akira business card yanjye nono ewan wampamagara kabisa ubundi ukabitekerezaho neza numara kubitekereza uzahita umpamagara ahubwo ibyo ndagushakira abandi nawe ngiye sinabikora okay sawa ntari akushatse wabitekerezaho tu nanjye sinakora ibyo bintu sawa ntari uguzampamagara mani sawa
Bitewe kuzutana komanze ukaza wihura mu. Nose ntari hafunguye. Nsanze hafunguye ndinjira hari ibindi. Hayo no gukomanga se? Nari gukomanga se nsanzwe nzano nka komanga. Nsanzwe nzano nka komanga. Ese ko mbona uri bize nacyo na kimwe bintu nakubwiye bikubwiye. Ese uragira ngo nkore iki? Ibyo wakoze? Ibyo nakoze? Bigize. Urumva nta nakubwiye ko wanenda, sibyo? Urarebye uri murumva nta mwanya ufite? Eh? Ubu ngubu ubwo ngeze mu bibazo nta mwanya mfite n'umwe. Kamubwire rero. Ibintu byambona ntabwo twa twabisezeranye. Sibyo? Tugiye gushaka ukuntu. Twasezeranye iki se? Tugiye gushaka ukuntu iyo nda tuyikuramo. Umva. Nago nkura mu mwana wanjye. Ngo? Ndajya kukufungisha nanjye ubwo nari ndajya kukurega gukuramo inda n'icyaha ntawe nkuramo ntawe nkuramo ibyo wabisubiramo sinzi kubisubiramo se ntange ntawe nkuramo maze ndore kereka nkubwire rero mugenzi wanjye ndakubwiye ngo iyo nda igomba kuvamo ntayo nkuramo ariko ubivuze ukomeje urumva nakomeje se nanye nakubwiye ngo rwose rwose ntayo ndi bukuremo uri kwiruhiriza ubusa uri gutunganya wowe ubusa ntayo ndi bukuremo ariko bimuko wari ibiki urimo gutekereza ibiki urimo gupanga ibiki ndimo gupanga kubyara umwana sintwite ntiwanenda ok niba ushaka kubyara umwana rumva iyo nda genda uyikuremo ushaka undi musore agutere inda noneho iyo nda uzayibyaremo uwo mwana wifuza cyo nashaka no kubyarana nawe kubera iki dashaka kubyarana nanjye twara ryamanye kwa niba utashaka ko tubyarana kugira twara ryamanye twara ryamanye ariko ntabwo twa twapanze kubyarana umwana ok uraje umubyare rero n'akazi kawe urayikuramo ntuyikuramo ntayo nkuramo ariko ntabwo uzi ko mfite umuryango kandi uwo muryango ntugomba kumenya ibi bintu bite byawe koko hajye ni leta wigeze ubwira ibyo ngibyo by'umuryango wawe wigeze ngiye ibyo ngibyo wigeze ubimbwira ngiye icyo mana yanjye we ibyo bintu ntabyo wigeze umbwira ibyo by'imiryango mbabara byegezeyo byegezeyo urushaka kunsenyera noneho niko mukora warusenyikera igihe wayakubutse umugore wawe iyo ndari igomba kuvamo ntayo nkuramo kwanza kananigendere niba ari ibingibi wari ushaka kumbwira ngo nyikure Mwana wanjye ko nkureba ukanshisha ifarangurira utishije kwiga uraruwe n'iraha ry'abagabo ubona amaherezo ari ayahe ite kuntera agahinda